Yes, yes. Hello guys, niwa muhungu nanone ugarutse. So, uyu munsi rero nkuko nari nababwiye igihe cyashize nababwiye ko nzabereka uburyo ushobora gufungura PayPal account ishobora kwakira amafaranga ikanayohereza hano mu Rwanda. So, abantu bibazaga rero ngo babikuza amafaranga kuri TikTok gute? Nkuko nari nakoze video ubushize mbasobanura mbabwira ko udashobora kubikuza amafaranga kuri TikTok udafite PayPal account kandi yemerewe kwakira. Mbasezeranya ko nzabakorera video none ubu ngubu nicyo giye kugira ngo turebe uburyo dushobora gufungura PayPal account yemewe kandi ishobora kubikwa kwakira amafaranga and then ikanayohereza. So icyo usabwa nkuko murambi babwira guys no gukora subscribe kuri channel kugira ngo n'izindi step ngenda mbabwira ko nzabakoreraho cyangwa se izindi video ngenda mbabwira ko nzabakorera ujye ubasha kuyibona mu bambere. So tudatinze mu magambo rero twagiye bo step ya mbere rero ubanzaho urazano muri Chrome ushobora gukoresha Chrome niba uyifite cyangwa se browser cyangwa se nanone Opera niba ariyo ukoresha. Twe turakoresha Chrome kuko niyo dusanzwe dukoresha. So turaza hano muri search dusacingemo paypal.com slash naga karongo gatambitse r s ndizera ko uku byanditse ariko uza kubyandika uku muri kubibona hano muri aka ga screen uku muri kubibona hano uku byanditse nawe niko uza kubyandika hanyuma ikikora rero urahita usacinga bayiduhe ngiyi uhita uyemezaho. So imaze kugera ha rero icyo usabwa nanone niki uraza hano handitse ngo sign up for free hano sign up for free kandeho. So hano rero iyo umaze gukandaho bakuzanira uburyo choose from two types of accounts. Ukuvanga hano ushobora guhitamo uburyo bubiri ushobora gufunguramo account. Ushobora guhitamo personal account cyangwa se business account. Gusa twebwe tugiye gufungura tugiye gufungura business account. Niyo uza ugakandaho business account. Ya niyo tugiye gufungura. So imaze kuyikandaho rero uhitukanda hano hasi handitse continue. So hano rero tugiye gukora iki rero tugiye gushyiramo amazina yacu guys ibintu ukora hano bigomba kuba ari riyo turashyiramo amazina yacu andayashyiramo munayabona nabanga ririmo hanyuma dushyiremo izina rikurikira Olivier dushyiremo email ni ukuvuga ngo ushyiramo email yawe hanyuma ugacreatinga na password. So imaze gushyiramo password yawe rero ikiba gisigaye uhita ukanda hano handitse uraza ugatekinga kano kantu akangaka kari hano kagatekinga kakavivuka murabona ko kavivutse kandi kindi ubugomba gushyiramo password iri stronger yuzuye murabona ko password nakizemwo yuzuye irimo ututumenyetso ndakeka kushyiramo password iri stronger murabizi narabiberetse mu ma video yanjye ngenda nkora. Ikindi turahita dukana hano handitse ngo agree and create account tegereje. So iyo umaze gukanda hano kuri agree and create account bahita bagira bati bahita bakubwira ati confirm your email with a code. Ni ukuvuga ngo tugiye kohereza code hano kuri iyi email hanyuma tugende tugire gute tubashe kuyikonfirminga hano kuri iyi email yacu dushyizemo. Turakanda hano hanyuma tugende muri email kugira ngo tubashe gukora iki tubashe ku verifyinga email. Turaza hano muri email yacu nyine
turebe ko ira code bayohereje guys nizere ko turi kugendana kandi nanone nkwibutse yuko niba utarakora subscribe nyamuneka kandaho none aho kugira ngo ujye kubona video nk'izi ngizi then email bamaze kuyohereza code ni ingi urazuka yifata ngiyi hano urazuka yikandaho cyane wamara kwikandaho ukayikopia iyo uyifata mu mutwe nabyo bari sawa nanone wamaruka garuka hano ukayitekinga nyine ukayishyiramo iyo umaze kuyishyiramo uhitukandike uhitukanda hano handitse submit hano handitse submit muri kwabona neza cyane so iyo rero ibi birangije ndakeka ntago uba urangije gufungura account turacyakomeje nizere ko tukigenda hano barakubwira ati active your account to start using PayPal no kuvuga ngo hano icyo tugiye gukora tugiye ku activating account yacu mu buryo bwiza kandi bwiyemewe tugiye gukanda hano handitse let's go turakanda so hano rero iyo umaze kuhakanda bakuzanira uburyo nanone twakita bubiri nkuko muri kububona hano hari hano handitse individual seller na business na businesses hano tugiye guhitamo aka kambere kanditse ngo individual seller niko tugiye gukandaho so aka ngaka kambere so iyo umaze kugatekingaho hano rero urazuka kanda kuri aka kantu kareba hasi hano yumaze kugakandaho nanone uhitamo hano handitse individual sorry gato hano handitse individual hano murabona ntekinze ugahitukanda hano continue hano muri nako next niho uhitukanda ndizera ko utuntu turi kugendana hano akantu kukandi hano rero tugiye gukora iki amazina twayakizemo icyo tugiye gukora tugiye gushyiramo date of birth cyangwa se itariki twavukiye turandika 01 01 2 rimwe so turashyiramo itariki twavukiyemo so nitumara gushyiramo itariki twavukiyeho turaza hano dushyireho icyo twita nationality cyangwa se igihugu cyacu hano muri kuhabona tugeze kuri step kanda hari ya hanyuma ibihugu bikazamo ukamanuka ushaka igihugu cyawe igihugu cyacu ni Rwanda murabizi niba uri mu Rwanda nicyo ushyiramo niba uri hanze urashyiramo igihugu urimo apana kuvuga ngo niba mbikoze nge ndi mu Rwanda nawe urashyiramo mu Rwanda niba uri hanze ubikore nk'umuntu uri hanze nyine mu kindi gihugu so umaze gukanda hari ya rero nanone reka mbikore neza mubireba uza hano handitse ngo what is your phone number ugadore hano baba barimo izindi code z'ibindi bihugu wowe cyukora uraza ugakanda kuri aka kantu ugashyiramo code y'igihugu cyawe ndizera ko turi kugendana nawe uri gusigara code y'igihugu cyacu ni +250 wamara ugashyiramo nimero yawe ugashyiramo nimero yawe so hano ibindi babisigaye rero anize address cyangwa se icyo twita addresses line so turashyiramo address ya mbere turashyiramo Kigali sorry gato Kigali address ya kabiri dushyiremo nanone Kigali Rwanda Kigali yakaturekiremo Kigali ya bajya katurekiremo Kigali hano turashyiramo nanone city Kigali // karongo gatambitse Rwanda wenda kadushyiremo Rwanda Kigali Rwanda na state kwandike mu Rwanda andizera ko uko mbyuzuza namwe ariko muza kubyuzuza noneho hano kuri aka gakurikira postal code urashyiramo amazeru 5 01 02 03 04 05 05 zuzuye no kuvuga ngo address ya mbere murabona ko uko twagiye twuzuza nta kantu na kamwe kaducitse so ndizera ko video ibigaragara neza mba nabikoze mu buryo buyigaragaza neza guys turahita dukanda iki next
So hano rero indi step ikurikira hano baragubwa ati tell us about about you business organization. No kuvuga ngo hano tugiye kubabwira business yacu nyine byishingiye yo cyambere turakiramwo amazina nyine reka wenda tuyite ndi host TV ndi hose TV kati bari ko tuyita akawendura gatekinga akanga ku gatekinga ugasimbuka kano kanditse ngo business registration akako ugatekinga singombwa ugatekinga ukihorere ukarekere kuri naka ngaka kabiri primary primary currency nako ni USDT dollars nako ugatekinge ukarekiremo gutya utu tubiri twose uraturekira gutya kikora hano rero urazano kuri product or service kandi hano kuri aka gasteke kareba hasi uhitemo hano muri utu tungwe se turahitamo ikiraga turebe neza tuhitemo turebe ibyo tugiye guhitamo wenda reka duhitemo iyi ngiyi yitwa compute network and information services. So reka tuba ariyo tuhitamo nawe wenda uze kuba ariyo uhitamo hano barakubaza ngo do you have a business website? Iyo nta business cyangwa se ya website cyangwa se website ufite ukanda no taking hano muri aka kantu kano hanyuma hano naho ukaza kuzuza izi steps zikurikira address line Kigali nanone ni bya bindi Kigali hano address ya kabiri katwongeye dusubizemo Kigali address kadushyiremo Kigali Rwanda Kigali / Rwanda state in Rwanda wo kumbyujuje uze kuba ariko nawe ubyuzuza na kibazo na uko nabikoze nawe uzu kuba ari kubikora ariko gusiki uhinduramo na ama email nyine ibintu byanjye nyine uba ari byo uhinduramo so hano postal code na amazira 5 nkuko nabibabwiye ikindi urahita ukanda hano handitse next tekereje gato hano baratubwiye ati congrats you are all set ibintu byose birasetinze ubu muri makeya paypal yacu tumase kuyifungura kandi iri mu buryo bwemewe cyo tugiye gukanda hano turaje tugiye guhita tujya hano handitse ngo go to home page niho tugiye gukanda so nkuko nari nabibabwiye rero nababwiye yuko tujye gufungura PayPal ishobora kwakira amafaranga ndetse ikayohereza nkuko mubizi hano mu Rwanda nago PayPal izakira amafaranga ndetse ngo zibashe no kuba zayohereza iyi PayPal dufunguye ishobora kwakira amafaranga ndetse ikaba yanayohereza nkuko nabibabwiye mbere gusa nitubirangije icyo tugiye gukora tugiye kubanza tugire gute tugiye kubanza mbere yo kugira ibindi tujyamo cyangwa ibindi tuvuga tugiye kubanza twactivating account yacu yuzure murabona ko profile yamaze kuba verified tugiye ku verifying iki tugiye ku verifying email icyo tugiye gukora rero tugiye kuza dukande hano handitse ngo send link again so murabona ko hano baratubwiye ati the link was reset we can send it again muri iriya minota tujye kujya muri email hanyuma dukande kuri link baduhaye kugira ngo tubashe kugira gute ku confirminga email yacu ndizera ko ibintu byose twagendanye kandi mwabikurikiye nta kantu kabacice murabona ko email bamaze kuyitwohereza cyo tujye gukanda tujye guhita dukora iki dukonfirminga email yacu turakanda kuri iriya link hanyuma dushyiremo password tegereze password nyine ni ukiramo ni ya yindi nababwiye ugomba gushyiramo iri ifite digit iri strong yuzuye nyine password yuzuye hano uratekinga ko uri umuntu I am human ko utari robo hanyuma baratubwiye ati your email has been confirmed cyo tugiye gukora tugiye guhita dukana hano continue so guys murabona yuko account yacu cyangwa se PayPal yacu twamaze kuri create neza yamaze kuba verified
neza cyane. Hano rero hano murabona ko ya profile yabaye verified ndetse na email yacu yabaye verified. Hano rero babatubwira ati ushobora kulinkinga ho banki yawe cyangwa se link card. Gusa uburyo bwiza bworoshye iyo ufite ikarita birakorohera. Iyo ufite ikarita birakorohera. Nzabereka uburyo ushobora gukura amafaranga hano kuri kuri iyi PayPal tumaze gufungura paka kugezeho kuri telefone yawe ya MTN Mobile Money cyangwa se kuri momo yawe. So niko mujya mubivuga. Niko abenshi mubivuga. Nzabereka uburyo muyakura hano kuri PayPal paka bagezeho kuri kuri momo. Kuri momo cyangwa se kuri MTN Mobile Money. So kugira ngo byumvikane neza. Ibyo byose rero ntabwo ushobora kuzabibona utakoze iki utakanze subscribe kuri iyi channel. Bishatse kuvuga iki rero ukeneye gukora subscribe kuri iyi channel. Kandi ikindi nzabere ku buryo mutunga i application ya app ya PayPal kuko ubusho kujya kuyidownloadinga kuri Play Store ntuyibone. Ibyo byose nzagenda mibereka. So murabona yuko hano murabona ko you to create inze urabona ni cyacya na ni zero balance ayo twinjije money amafaranga yinjiye ni zero nta yinjiye nibindi byinshi bigiye bitandukanye tuzagenda tureba hano kuri iyi PayPal tumaze gufungura. So hano turaza hano kuri utu turongo dutatu hano baratwereka byinshi pay and get paid ishyura ndetse unishyurwe ni byinshi bireba muri account. Icyo usabwa rero kugira ngo ujye ubasha kubona izindi video cyangwa se ibindi bintu bigufasha kubona nyine uburyo nyine wakura amafaranga kuri izi mbuga cyane cyane nka TikTok. Ndabizi TikTok abantu benshi murabikoresha na naberetse uburyo uburyo mushobora gufunguramo TikTok ihembera views kandi nta kuntu wakura amafaranga kuri TikTok udafite PayPal account. So cyo mbasaba rero nzabere ku buryo ushobora guhuza TikTok yawe ndetse na PayPal kugira ngo amafaranga ajye ahita ajyaho direct. Ibyo nabyo nzabibereka. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe na kindi. Hano barakoreka request money ushobora kwakira cyangwa se ukanohereza send and request ushobora kubya kwakira cyangwa ukanohereza muri kubibona hano. Ushobora hano barakwita request money isaba amafaranga. So guys ndabashimiye ibindi tuzabivugaho tuzabivugaho muri video ikurikira. So guys thank you so much niba utarakora subscribe nyamuneka ntucikwe wicikwa witinda nicyo gihe. Thank you so much. God bless you. Ciao ciao.